Imana ni kugabanyiriza umusonga ujye uvuga ngo nkomeje amasengesho. Iyoimana ikuzamuye ikakuvana ku ntebe ikagutereka ku yindi. Wari ufite abanzi batatu baba batandatu. Iyoimana ikuzamuye ikakuvana ku ntebe imwe ikagutereka ku yindi ntebe yo hejuru, wari ufite abanzi batatu, Barikuba bakaba batandatu. Imana ni kugirira neza, ntubona ko kiri kugenda imera neza. Ntimwibwira ngo tugiye kwinjira mu bisubizo, tugiye kwinjira mu kazi ko gusenga, tugiye kubona abantu benshi barushye, tugiye kubona abasirimu, tugiye kubona abakome n'aboroheje, mugiye kubona bazaza. Uko tuzabona harimo abatumva Imana batayemera, tugiye kubona abahanuzi benshi baza hano. Hari uzaza ahita avuga ati Imana yambwiye ko rero nta mavuta afite n'igihe afite. Bisaba kuba maso. Kuki barakubwira bumva ko bazasenga ari uko inzovu zacu gusenga uri no mu gihe cy'umunezero. Senga uri n'umuyobozi, senga unakomeye, duhereze Imana icyo. Abarokore kuki bakunda gusenga ari uko ngo ibibazo byavutse. Nusenga gutyo ntabwo uzigera ugira amahoro mu buzima bwawe. Akabyibuka ari uko habaye icyo akaza. Hari nibwo aza afite ubwoba ati none ndayiherahe mukabyaramye, ndayiherahe. Yamaye akazi maze imyaka itanu nkora icya cumi cyose naragihekenye cyose, tubu ndayiherahe. Naheze ko nzayishima sinayishimye, none kandi yabaze biranyishe, ndayiherahe. Narasize nk'isaba urubyaro aruma, none naragiye maze imyaka itanu n'umwana ari muri koma, ndayiherahe. Inzurira umwana gahita bagateye ndagenda gute we kahita areba mu makozi Imana hari nk'abanyamahane n'abitonda kagendera wa wundi w'imuhe ugira imuhe kahita avuga ati ndaje mukozi Imana ariko meze nabi ariko Imana mbabarire yewe Imana mbabarire bya byacanze nari Imana ibyacu mbabiriye ukamuteza amatwi ati Imana iko bari ati kuva cya gihe nasenganye n'umubyeyi amaze imyaka 20 yarabuze urubyaro, asigaye agira mu mujyi wa Kigali akayoba. Imana imuha urubyaro muha impanga umuhungu n'umukobwa. Sha umugabo yambwiye ati umva uri umugore mwiza ariko kutabyara kubona nk'udahari n'amagifuti nta mpamvu yo kuyaguha. Ntamaze kubyara amugura ikijipe cyiza muvuze mwahita mumenya kuko bamuzahita mu neza. Ntiyasibaga amateraniro mu bakozi hariya, yabaga yicaye uruhande rw'urugi ntiyasibaga. Ntamaze kubyara munyumvire dayimoni umva usibye kubona yapostinze abana, usibye kubona yapostinze abo bana nkavuga ni yewe ko mbona abana ati timbwishuro hari imana okay. None se uracyasenga ngo rukiri muracyasenga ngo mu rukisi zayo bagegana hakuye abana? Ese amateranyo aracyahari? Imana iracyatabara abantu ngo ke ngo ubundi kubikoma ngo yamagifuti yose yaraje ngo ufite ikijipe abarafotoranyoje nariko se wasenze ko Yesu yavunye ngo musenge mutajya he mutagwa hehe mu mosha? Wasenze ko abari gucukurira naho bajye baraho hafi? Wasenze bari kubarasa nawe ugitera bwoba ngabahanuzi namwe ngo cyangwa nuko nzanira gushimari? Ni ukuri Yesu yangiriye neza. Yesu afite inzira zirenga 1000. Mbwira abakozi Imana munkurikiye, ntimugahanga umuntu ku maso uzahange Kristo ku maso. Yesu Imana ifite abakozi bayikorera. Haleluya! Imana ifite abakozi. Ifite iki? Mbwira ubwo Imana ifite abakozi. Imana ifite abakozi bakorera Imana. Ni benshi muri iyi si. Umukozi w'Imana nusengera umuntu ntakwibuke, ntaguhamagare,
ntusirwa ngo waranyanze nuzana muhamagara uzamwihorere imana izahagurutsa abandi bakoze bavuga ngo twakubonye mu imana nukuri barahari bara nukuri barahari ntusirwa ngo waronge narahiriye uwiteka uwo naba narahamagaye muri amateraniro ashyira utoki hejuru ndapfuka amasengere sinzingira amagana umuntu umbwira ngo arongwe naragusengeye ngo urasubize ibyo sinzabikora kuko papa afite abakozi haleluya data afite abakozi kandi bose bihaye konze bagaceceka ahita akura mu kigega cye agahita avuga ati jya mu kazi mwana wanjye kandi aguha akazi atarebye amashuri aguha akazi atarebye akarere aguha akazi atarebye iki afite uburyo mbwira umuntu ucenga imana ifite uburyo bwo kubeshaho abantu bayo kandi ifite uburyo bwo kubeshaho abantu bayo ndamuhamagara ngo ariko nawe ngo yewe ntoke ejo bundi mba ndamuhamaganye ariko rero ngo byose byose twabyibagiwe n'icyumba cyo ku wa gatatu watabariwemo ntidufite ibintu bikomeye dufite ikiraka gikomeye turi kwitanga amafaranga yo kubaka sound profone kandi niyo ahandi waboneye urubyaro wahazi kwitanga kuba duce miliyoni eshatu ngo werane ngo ubu ndi mu gihe cyo kunezerwa ngo ndi mu mavuta yo hejuru ntoke nyina wabo uwo mu cyaro w'umukecuru aba aramuhamagaye ngo wa gakobwa nakuze uvuze ko utazambyara n'abana none warababyaye ndaje kukureba aba arataze n'inzara si n'inzara hari abantu bafite imiti sha abarateze arasaba aya dufite abantu bibuka abantu imana mwe nongeye n'uhamagaye rero telefone nyireba gutya kerere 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 mukemaye agahita mbwira ati mumwihoreye byamufashe byamujengereze bumwihore mwana wanjye uyu mwihore abanza yumve abaramagaye ndamwihore aramagara ndamwihore aramagara amasinzu ni ngore mbahamagara inosa arandenze gufatira imyanzuro inosa arandenze anagutuka bye apfa kukubonaho igifuti yahita ati mvaho cek abaramurebye naramuzi abacugunyaho ahamagara undi iyo umuntu afite ibibazo umwitwa umukozi w'imana wese aramumenya ndabeshe iyo umuntu afite ibibazo agasozi kose bavuga ko akaba mu imana urakamenya ariko iyo umaze gusubizwa ka gasozi ugasubiraho abahamagaye undi aramucecekanye abayakije imodoka baraje aza zini asanga naravuye asanga narimutse abanyamagakerere ubwo bati uyu murozi ndamukizwa n'iki ari kudihaguzwa ndamwihore arataha nyina wabo araza arahagera aravuga ati sasira muri saro kandi hari icyumba cy'abashyitsi sasira muri saro iyi si mfite abarozi ku buryo mpamvu umuzi yahamaga tuvuga ati turashize mufata yitatu aya makuru ibyo yasigaye nyine mu miryango haba harimo umuntu abantu babakamba mu nzu yavuga ati ndaje tuvuga ati witeka ndishinganishije amaraso yawe undengere ibyo ni ibyo yongeye nyine abantu babizi ntibaze mu gihe mu muryango haba harimo umuntu ugahita uvuga ati ubwaje ubwaje umwami yesa ntabare pe ababwiye umugati musasire muri saro bimura amatora basasa hehe muri saro kandi icyumba kirahari kumbe ni ukugira ngo araracuragura neza bararyamye saa munani aba arabyutse tangira kudihagura saro yose ayidihagura arakingura ajya hanze aradihagura barafungura baramubona baramuhamagara ati ngewe ndi mu kazi kanzanye aba arahamagaye yamamagaye nka saa munani umudamu umugaragu ati baba rukore bawe
babarukore babo abagabo rero hari giye bacanga buri abagabo batinya bazimu abagabo batinya barozi ya inambara barazirwana ari icyo ni kitwa umurozi yamwibona ahita ati amagabo barukore baba babarukore baba ushobora barukore suva ko ugiye barukore bamagara abarahamagaye nahamagaye mukeye mama ati itaba banditabye ati wera ari wa babariye koko ubu koko ndapfuye koko narakoreye imana sufuyute upfuyute wabaye bosi wambwiye kuri mu bisubizo urimo umunyenga uguwe neza icyari igihe cyawe nta gihe cyawe imana ni kugabanyiriza umusonga ujye uvuga ngo nkomeje amasengesho y'imana ikuzamuye ikakuvana ku ntebe ikagutereka ku yindi wari ufite abanzi batatu baba batandatu Imana ikuzamuye ikakuvana ku ntebe imwe ikagutereka ku yindi ntebe yo hejuru wari ufite abanzi batatu barikuba bakaba batandatu aho wa muntu usimbuye intebe yicaragaho hari abantu bari bamushyigikiye abo bazakorohera wazakorohera abari bakuzi bagufitisha ari aho wicaye bakonye wazamutse bazakorohera abace barikuba umukwe w'Imana yamwe barikuba bakaba byibuze batandatu hanyuma rero abantu bose kunimba kuntu bateye iyo bashubijwe binjira mu ndamara n'umunezero ari nabyo bitumye isi ihuye n'ibibazo umuntu wese yasubijwe aho kwibuka Imana yibuka ahantu hari akabari n'ahari inkumi nziza kahita bugata ariko bambwira ngo dubayi sawa kahita ubwira madamada nzajya muri misiyo y'akazi nawe usohokanye inkumi uteganye ngo imana nigutabara haleluya imana nigusubiza abanzi barikuba bakaba batandatu y'imana igutabaye uhita uvuga ngo nkomeje amasengesho ahuko nibwo urushaho gusenga duhereze imana icyubahiro iyo data gutabaye urushaho gusenga iyo ubizi urushaho kugira gute gusenga amen naho abarahamamagaye mba nditabye umuko imana yamwe ngo nujyayo urahura n'ingorane zikomeye uramusengera abazima ashobora guhita afata uramurozi agahita ahapfira baragufunga igumira aho umwana wanjye musabira imbaraga musabira uburinzi wiryamire ndavuga ni rero nkubwize ukuri ngiye gusengera kuri telefone mwoya wego murangiza ngufate ntufate unjyanaye nanjye ndi mu ishuka mbabarira ntundi mu ishuka ndasengera kuri telefone iby'amatiku bireke ngo nsenge n'umutware ni ntaho mujya ni muza ntagomba afungurira imana ishimwe ni undi mu gipangu muraza ntibagifungura ntimuragisimbuka si nka kera mwazaga mukata ubungubu muraza muhure na protayi ntabwo murinjira turazimana icyubahiro haleluya ndimo ndakemera abantu imana iri kugira neza nabiraza kugirira neza kukugira neza kw'imana ntuzibwira ko winjiye mu munyenga w'isubizo uzamenye ngo winjiye ahuko mu kazi imana nikugirira neza ntubona ko kiri kugenda imera neza ntimwibwira ngo tugiye kwinjira mu bisubizo tugiye kwinjira mu kazi ko gusenga tugiye kubona abantu benshi barushye tugiye kubona abasimu tugiye kubona abakome n'aboroheje mugiye kubona abazaza bazaza uko tuzabona harimo abatumva imana batayemera tugiye kubona abahanuzi benshi baza hano hari uzaza ahita avuga ati imana yambwiye ko rero nta mavuta afite n'igihe afite bisaba kuba amaso duhereze imana icyubahiro aya makuru nushaka kuyumve umuko imana yambwiye ngo nyakubwire aya makuru yumve
madamu naramusengeye kuri telefone umukecuru iminsi ibiri asubirayo ariko tuvugana umwana umwe yinyarira mu ntebe ntava mu ntebe yasize amuhinamiranye umuntu wese ujya gusenga kumusengera akajyayo umwuka w'Imana aravuga ngo nabigize mu ruhande none Imana igihugu cyose yakimaze kuki abarokore bakunda gusenga ibibazo byanjye nagiye musenga Imana nasubiye kuki utaba depite ngo usuparike hari ibisenge reka nshimire abantu bazamuka mu ntera barimo amateraniro bagasenga muhereze Imana icyubahiro kuki abarokore bumva ko bazasenga ari uko inzovu zacu gusenga uri no mu gihe cy'umunezero uri n'umuyobozi senga unakome tuhereze Imana icyo abarokore kuki bakunda gusenga ari uko ngo ibibazo byavutse ubu igihuru yakimaze umugabo ari gusenga bose bari gusenga namwideso dutabare twirukanira umurozi bagamba umugozi w'Imana narambwiye ni nge siniyobora kugira ngo nze gusenga nzi ko nta gitangaza nabona nabyihorera ntabwo Imana ikwemerera gusubirwa akakanya uracyari ku ishuri impamvu yo ku ishuri rero nta mpamvu yo kuza gusengera uri ku ishuri uri kwiga yari barimo kuturinda baraturize warahabaye bana batabana ayo makorasi yateraga ubu uyu mwanya Imana yaraje kugira neza iguhindura amateka igukora ubukwe wararaga muri geto y'icyumba kimwe na saro amasafuriya ukaje nyuma y'ubuki masafuriya nyuma y'ubuki agwana n'intebe uburire ari kuriraho ntabwo musubire uburire ariko sara amazu yawe ari kuriraho ejo ukubita umusore mwiza urangije ufite igipangu nyawe utarama ubundi ukubita n'ibupu ukubita n'inzara ukubita n'amaherena gatatu utangira ati umve kuko nyamwiza sasa ndabaje korari wivuyemo urusengero warusezeye abasenga ni abarushye ni abaturage bakene iragutsikamira umwotsi ugacumba abasezi ntibasenga bagiye gusenga bagowe Imana ikubika amezi bati nzabikukumba uzabikukumba naratangara abamama baramuzamura ibiganza abamama musenga mufite abagabo basenga abadafite abagabo basenga abo nta kibazo uzi umuntu ufite urwo senga aba yarasetse ndabiye bisu yakwibyiza unyubakire agasenga nijoro ngo ufite agasenga reka mare gushaka umuntu usenga sheri senga mwe nimboro sheri senga sheri kucyumweru kwa mbere ugasenga kwa kabiri ugasenga kwa gatatu ugasenga amara kurya mu ishuka afuruka nshengere mu gitondo sheri sengere Imana ikakureba uburyo wasenze imisozi uburyo warare ngo utange usengere umugabo uburyo wasengeye za kanyari uburyo wasenze ukajya za ugana ukajya yose ugasenga ikagita ikubona mu gukora iki ndetse kuri umugabo ngo akamuzanira agakobwa gakeya abanza akanguka akabahiziye agakobwa kubita meshaje yambaye ariko papa shema usa neza nawe ibikusituye Imana ituzirika kigufiye abagabo bose muri aha ngaha nimujya gukizwa n'imbaraga zanyu ni ikiziri kubamo n'ikiziriko shaka ikuzirika kigufiya kuko ikizituye gakeya mwaba mwirebera ibintu bipfa ikaba ikusituyeho gato ikarekura akantu gato yaba ngo usa neza ugahita ugata eye shanawe nawe usa neza umeze neza ako kamesaje konyine ako konyine ikiyiranga ntukasige umudamu akafata telefone
akakarwaho yaba tatu bwiza ugasenga ugafite ugipanga yita